Vyanga TV nizera ko umeze neza cyane ndagushuhuje wowe udahwema gukurikira ibiganiro byacu cyane cyane mu kiganiro ibyahishuwe twizera rero ko umeze neza 5 kwa 5 twizera ko mwagize weekend nziza muri rusange aho muherereye hariho hose turabizi mukomeje kudushyigikira turabibona mu biganiro tubagezeho bya buri munsi uyu munsi nciye bugufi imbere yanyu arebana mbashimira kabisa uburyo mukomeje kubana natwe biragaragaza yuko uyu mwaka uzajya kurangira Ruvyanga TV iri ku yindi level cyangwa se muzaba mwayigejeje ku yindi level kubera support yanyu muri rusange weekend rero muri yari ndende mu byukuri mu ba sportif cyane cyane ba hano mu Rwanda bamwe barariraga abandi baseka nka yandirimbo ya Urban Boys Ejo vango hamwe baba barira abandi nabo baseka ngo Senze ni banze kuririmba ariko mu byukuri iyi weekend ntabwo yari sawa cyane ku bakunzi b'ikipe ya PFC ariko kandi yari sawa cyane ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ndetse na abasportifu bandi makipe agiye atandukanye championnat yari yatangiye birumvikana iyi weekend harimo byinshi cyane akenshi kwa mbere rero nta kindi tugomba kuganiraho ni ibisigisigi bya championnat cyangwa se bya weekend muri rusange weekend iba yarabaye hakaberamo ibintu byinshi ariko se ibiba byarasigaye mu mitwe y'abasportifu ni ibihe nibyo tujye kuganira mu kiganiro ibyahishuwe ariko reka maze nkubwire yuko tuba turi kumwe na Action College nayo ikomeje rero kugenda itugezaho ibyiza byinshi cyane we Action College urasanga rero amasomo atandukanye arimo bigisha icyongereza bigisha igiswahili bigisha ikidage bigisha igishinwa bigisha igifaransa n'indimi nyinshi cyane mu byukuri bashobora kuba bakwigisha cyane cyane abana bari mu biruhuko dukomeje kubabwira yuko niba ufite umwana ari mu biruhuko aho kugira ngo yirirwe akora ibidafite umumaro wa Action College akaba rero agiye gutyaza ubumenyi yiyongera ubumenyi mu bijyanye n'indimi Action College kandi ushobora kwigira umwuga wo kanika ibinyabiziga ibyo bita mechanic ushobora kwiga umwuga wo kudoda umwuga wo kogosha make up gusuka ndetse no gukora inzara iyo yose ni imyuga ishobora kuba wayiga kandi ntukazye ubura akazi ku isoko ry'umurimo na Action College ushobora kuhamagara kuri 0787 0787 634 62 cyangwa 0788 695 77 77 bakora hariya muri Shike niho bakora ushobora kuba wabasanga muri Shike cyangwa se ukabasanga i Remera mu Giporosa House Sari Motor ariko kandi bari ni Musanze ahazwi nko kuri Merano hariya i Musanze abantu i Musanze murahazi cyane ngo rero Action College gana Action nawe nucikwe nk'uko bakunda kubivuga telefone reka menyifashije hasi weekend yaranzwe n'ibintu byinshi byarimo championnat y'icyiciro cya mbere no mu Rwanda Rwanda Premier League yatangiraga yaranzwe na CAF Champions League ni mikino ihuza amakipe yabaye aya mbere iwabo cyangwa se yatwaye ibikombe iwabo CAF Champions League APR yari hagarariye Rwanda yesuranye na Gaditska yo mu gihugu cya Somalia. Mu byukuri havuzwe amagambo menshi nyuma y'umukino w'ikipe ya APR. Abafana ntabwo bishimye. Abayobozi b'ikipe ya APR bagiye batishimye. Abakinnyi barangije match batishimye. Ariko njye ndashaka kugaruka ku bafana b'ikipe ya APR. Nibyo koko abafana b'ikipe ya APR mufite ishingiro ryo kubabara ko nta mufana kenshi ujya wishima cyangwa se ujya wishima ikipe yatsinzwe akenshi abafana barababara niriwe uyu munsi numva ibitangazamakuru bitandukanye cyangwa se amakuru y'imikino atandukanye ku bitangazamakuru bitandukanye byane wacu mu Rwanda ariko nifuza kuza uyu munsi kuri Ruvyanga TV kugira ngo nange ntange ibitekerezo byanjye bwite kuri crisis sinzi niba ndiwite crisis cyangwa se nyine kuba APR itarimo kwitwara neza ntange ibitekerezo byanjye uko myumva
nkuko nabandi batanze ibyabo ibitekerezo byanjye kuri APR rero uyu munsi ndabihera kuri politique ya APR abafana ba APR babaye imyaka hafi 11 batumva politique ya APR yo gukinisha abakinnyi babene igihugu kavuga bati abakinnyi ntaho bagera nta kintu bageraho cyahatari ariko abakinnyi ndajya nkwibutsa yuko batwaye shampiyona enye mu myaka iniherutse so ntabwo rero umuntu wavuga yuko nta kintu bagezeho ntabwo twabyumva kimwe nabo bakwiriye credit yabo ku byo bakoze kabone nubwo hanze y'u Rwanda nemeranywa na benshi makunzi ba APR koko nta kintu gifatika kijyanye n'icy'abakunzi ba APR babifuza cyagezweho nkuko babajya mu matsinda nkuko babana yarenga so gahunda zo guhindura politiki zaravuzwe abafana barazifuza ubuyobozi bw'ikipe y'ingabo z'igihugu buza kumva ubusabe bwa benshi baravuga bati koko tumaze kugerageza abakinnyi bacu inshuro zitandukanye baviramo ku muryango mikino mpuzamahanga baviramo ku muryango bavuyeramo kuri geti buri gihe batabasha kwinjira mu gipangu katurebe niba twahindure politiki tugarura abanyamahanga turebe kuko niba icyo gipangu cyananiranye kwinjiramo turebe niba noneho twakinjiramo ubuyobozi bwa APR icyemezo buragifata haje abakinnyi b'abanyamahanga ariko umupira ushobora kuba ari ibindi bintu twebwe tuba tudatekereza nk'abafana cyangwa se nk'abanyamakuru ariko uyu munsi nge ndifuza kuvuga kuri kote y'abafana gusa nyeka yuko APR kuzana abanyamahanga nabwo bari buhite abafana mwebwe murifuza yuko umusaruro wahita uboneka ku kanya ariko nyeka yuko atari ko biri bugenda ku kanya APR hindure politiki izana abakinnyi b'abanyamahanga APR bazana habura igihe gitoya ngo yitabire amarushanwa nyafurika APR bazana habura igihe gitoya ngo shampiyona itangire sinzi niba abafana ba APR ibyo bintu mujye mubitekerezaho ngo musubize amaso inyuma manze mubirebe imyiteguro ubundi ya APR yakozwe ite APR maze kuzana abanyamahanga hagiye haza umwe kuri umwe ntibigeze bazira rimwe abanyamahanga bose bahageze mwibuke ko APR yatangiye imyitozo nta mutoza uraza niba mubyibuka neza abakunzi ba APR APR yatangiye imyitozo Thierry Forge uyu nguyu mwaririmbye ku munsi ku wa gatandatu APR yatangiye imyitozo Thierry Forge ataraza kubera icyo atari yakaje APR yabanje kwifuza umutoza Petrovic ari kuzana n'abandi batoza bagenzi be haza kubaho ikibazo cy'uburwayi bwa Petrovic uburwayi ntago buteguza Petrovic amaze kurwara APR yabaye force yuko igomba kuzana n'undi mutoza ariko plan ya APR ya mbere yari Petrovic uyu munya Serbia watwaye na za Champions League ku mugabane w'Uburayi ntabwo rero bwa mbere aje yarajye kuza muri APR ntabwo mu byukuri bakoze ibintu byabo nk'ukuntu babyifuzaga nje nicyo nashaka kugira ngo musubize amaso inyuma mu kirere kandi twese tukijyana na neza ntabwo bakoze ibintu uko bashaka babaye force gushaka ni mutoza nibwo bahise bashaka umutoza Thierry Forge navuga huti kuko nta biganiro byamaze kirekire hagati ya Thierry Forge n'ubuyobozi bwa APR ariko icyiza mukwiye kwishimira abakozi ba APR nuko no mutoza yabonetse araza asanga ikipe itangiye imyitozo adahari
umutozo ukoreshwaga na ba mugabo Alex umutozo w'abazamu nta wundi mutozo wari uhari so bakora imyitozo gutyo umwitozo wa mbere ofisiyeri wabereye Nyamirambo murabyibuka abafana ba peri baraje buzura stade n'ubwa mbere mbonye abafana buzura stade ku myitozo nyuma y'uwo mwitozo hakurikiyeho umukino wa gishuti wa Marine umukino wa Marine urangiye APR yagiye gufasha mukura kwiziza imyaka 60 mukura arimo azivutse baranganya ubusa ku busa nyuma ya mukura bayise bijugunya muri Super Cup na Rayon Sport batsinzwe 3 kubera ko Rayon Sport itandukanye na APR mu myiteguro Rayon Sport ni ikipe risanzwe ifite politiki yayo kinisha abanyamahanga abanyamahanga bangu sibye Onana usibye abakinnyi nka Onana Rayon Sport niwe yarekuye gusa muri squad ya Rayon Sport yakoresheje umwaka ushize mu basohotse hasohotse Onana niwe kizigenza wasohotse muri Rayon Sport ahubwo Rayon Sport ifata abakinnyi yari ifite ibubakiraho abandi APR itandukanye na Rayon Sport muri squad APR abakinnyi yazanye hafi 8 ntabwo bamenyeranye nabo bahasanze abakinnyi 8 baza mu ikipe warangiza ukazajya ubanzamo abakinnyi 6 muri 11 bajya mu kibuga 5 akaba ariho bari basanzwe mu ikipe ntabwo ari ibintu byoroshye bihita biza ako kanya mubyumve neza Nimuze kuvuga mu tuyonda ruvuyanga yaravugira umutoza aravugira ubuyobozi no ariko namwe mukoresha inyurabwenge yanyu nk'abafana b'abanyabwenge mubanze murebe ese ikipe yacu kirimo kwitwara nabi ubundi imyiteguro yagenze gute hape na wize kina pre-season nta pre-season igize kina nta mikino yagifite imyinshi igize kina n'umukino umwe yakinnye nawo mbaraka ari umwe wa Marine nawo ntago ari umukino ushobora kuvuga ngo yari ipimye ngirebe ko ihagaze ngo bamenye abakinnyi nge navuga yuko match bakinnye na Marine match bakinnye na Mukura match bakinnye na Rayon Sport niyo pre-season ya APR kandi ntabwo yakaba ari pre-season kuko ntabwo bavuga ngo umukino w'igikombe ni pre-season ariko mbere magambo niyo pre-season ya APR mbere yuko rero muza kurakara mubanze murebe ikipe yacu yiteguye gute mbere yuko ijya gukina shampiyona mbere yuko imanuka muri CAF Champions League APR yiteguye ite ibi byo bintu byo numvishe ngumutoza ngo ari timide ngo nabwo ngo ajyana ngo na match ngo aracecetse ntabwo abatoza bose nge navuze ngo ibi ni bitekerezo byanjye nka Ruvuyanga ntabwo abatoza bose bazaba Pep Guardiola ntabwo abatoza bose ngo bazaba Diego Simeone ntabwo abatoza bose bazirukanwa kuri touchline ngo nibyo bigezweho nose nta muntu ushobora kwirukanwa kuri touchline kandi agatsindwa Vibay agatsindwa 3 ibyo hari ibintu namwe ari ibyo n'abantu twishyizemo njimba numva ngiye bikwiriye guhinduka none se ubu Carlo Ancelotti wa Real Madrid kari umusaza abura kuzivutura mwarimo abona Carlo Ancelotti yirukanka se kuri touchline ngo ngarimo arani mu mukino ngo urabona yuko ngo ajyana ngo n'abakinnyi ngo aragira gutya mwari mwamubona Carlo Ancelotti wa mugani wa Isa buri muntu agira inyogoye hari umuntu bafite uko atoza none akagira uko atoza none akagira uko atoza so rero njewe nkurikije nitangaza ubuyobozi bwa APR bwashyize ahagaragara kuri iki gicamunsi ntabwo nta byacitse njyewe mbona APR ikinnye yakinnye na Marine umukino wa gishuti irawutsinda 3 APR inganya na Mukura APR tijya muri derby ya Super Cup iratsindwa na Rayon Sport yayirushije imyiteguro nta gitunguranye cyabaye APR ihise yiteguraga ditka ntiyatsinzwe iranganyije
iracyafite undi mukino w'iminota 90 birashoboka yuko yakwikarifiya ikajya muri second round ibintu ntabwo biraba bibi muri APR sinzi impamvu abantu cyangwa se abakunzi b'ikipe ya APR mukomeje kuvuga muti ikipe yacu brabra ibintu birarangiye twazanye abanyamahanga none biranze ikindi kintu kimwe ngiye shaka kuvuga ntabwo kuzana abanyamahanga egare ko ikipe ya APR bitujye mu matsinda ikipe ya APR bitikora bitangaza bitandukanye n'ibyo yakoraga uyu munsi bishobora kwanga cyangwa se mwaka bishobora kwanga ariko se nibyanga nibyanga ejo cyangwa ejo bundi bizanga APR uyu mwaka bishobora no kwanga ntijye mu matsinda kandi yari abafana bifuza hari igikuba kizaba cyacitse none se nta makipe abura kujya mu matsinda kandi afite abanyamahanga bamaranye imyaka 10 umupira ntagari uko bigenda umupira n'ukubaka APR kuba yarazanye abakinnyi umunani w'abanyamahanga mukumva yuko igomba kwita ibigitangaza ntagari ko bimeze umupira usaba byinshi ntago ndahangandi umutoza simvugira umutoza sinumuvugizi w'ikipe ya APR ariko ni ibitekerezo byanjye numvaga nshaka gusangiza abakunzi ba APR n'abandi basportifu bibaza bati kucya APR yahinduye politike ikazana abanyamahanga none ikabidatsinda ntago abanyamahanga ari imana ku buryo bahita baza bikaba nukubaka nuguhera kuri rimwe kwazagera kuri 10 rwohere kuri rimwe abakinyi birabanza bisabe nko bamenyerana Shaibubu Apama Songwe Victor Mbawuma bamenye ngo ruboneka Gilbert bakina gute bari mu kibuga dukirana gute bi positioninga gute muvuma zabo ni izihe n'abanyarwanda bamenye abanyamahanga uburyo biadapta bagende biadapta naga hagati yabo gake gakeya simpamya yuko ari ibintu bita biziraho ngaho kanya abakinnyi bamenye b'abanyamahanga bakeneye kubanza kumenyera igihugu bakeneye n'ubwabo hagati yabo ntago bavuye mu gihugu kimwe ntibakiranagaho bari bari umwe yavuye muri Cameroon undi ava muri Sudani undi ava mu Bugande n'abakinnyi bavuye ahantu hatandukanye bakeneye nabo kubanza kumenyerana hagati yabo ibyo rero ntabwo biza mu cyumweru kimwe gusa ngo ibintu byarangiye ngo uratsinze ibyo ni ibintu it takes time ni ibintu bifata igihe so umutoza Thierry Forge na ubwe yabo abanyamahanga bageranye mu gihugu ntabazi bose sije kwa ngo Tadeo Rwanga ngo yaramutoje muri Djibouti ngo abandi baziranye gutya na gutya na gutya ariko nawe ubwe Thierry Forge ntagaza abakinnyi ba APR muri rusange bose yaba bashya yaba ari basanzwe akeneye kubanza kubamenya karite ya buri mukinnyi ni yihe mukenera ryari ni nayo makosa arimo akorwa n'umutoza yahato na hato ntagara makosa y'ubuswa bwa Thierry Forge ubutumwite umuswa umutoza watoza za USA Marge Machipa komeje undatwaye za CAF Confederations Cup. Yatoje se rukubahatisha. Ibigara afite CV yatoje amakipe akomeye. Tumwite umuswa ngo nuko yasimbuje nabi kuri Lyon Sport agasimbuza nabi kuri Gaditka. Nje numva rero dukwiriye kumuhereza igihe tukihangana tugire patient tube patient. Abanyamakuru kwihangana ko nako turifuza kubona APR itsinda nubwo nkotinze bagenzi bacu bo kuri Fine FM abenshi muri twebwe twafashe ingune hari abashimishwa no kubona APR iri muri isufura no kubona APR ibibazo hari ababinezererwamo bakishima like bagaserebura ariko twe nagabo abonabo ariko hari n'abandi twifuza ko amakipe yacu akomera Rayon Sport igakomera APR igakomera Kiyovu igakomera kuko nizo ziridinze uyu mupira wacu nibwo tuzabona n'ibitangaza nibwo tuzabona umupira mwiza
ariko nyina harabatabifa harabatabishaka harabatabyifuza complete bitewe n'impamvu zabo ku giti cyabo nkuko bagenzi banjye bavuze bitewe n'amashyari yateye muri umupira wacu abantu bagize amashyari umuntu arakubona akumva ya kugambanira kumva ya wabutara ahantu heza ibyo nibyo bimwe nibyo bibiri mu mupira wacu ibintu by'amashyari ibintu by'inzangano biruzuye ibyo umunyamakuru utabizi ubwo ntago yaba ari muri imonde cyangwa se muri isi turimo yitangaza makuru rya sport ariko naryo ndimo kwitsaho cyane abantu rero ntabwo twese twatera kimwe n'ubwo bishoboka bose bireba bavuga yuko batanga analyse zabo bavuga umutoza bavuga ko ngo hari abangwa abanyamakuru ngo nibo baguze ngo nibo baguriye APR ariko nunze murya Sam Karenzi ni mukuru wanjye Sam Karenzi wenda ashobora ku gutanga inama muri APR birashoboka nabwo azigishijwe ako Sam Karenzi inyuma yo gutanga inama n'umuntu wategeka APR kugura abakinnyi runaka ari ikintu cyakimbabaza ngira ngo abantu bazi yuko abantu sinzi ukuntu mwege mu byanariza ariko hari abantu bajya bibeshye yuko ngira ngo aba bagabo bayobora APR batazi umupira kugira ku rwego rwaho bayojya kubwira kwifasha abanyamakuru b'imikino ngo babagurira abakiri yaba chairman wabanjo yabo yunguye mwibwira yuko ari abantu batoye umupira batazi umupira ku buryo bajya kusaba abanyamakuru ba sport ngo babagurira abakinnyi njye ibyo ngibyo mbifata nko kubwo nko kubasuzugura ntabwo rero na Colonel Richard Karasira ari umuntu utazi ku ne yaba afite umenye bukeye mu migurire ariko ntago ari umwana muri aka gakino ku buryo yajya kubwahamagara ubuyanga uruvuya ngo ndashaka ko tubonana ngo wari umukingo ndifuza ko ujya muri team izashakira abakinnyi APR simbihamye so rero igihari kuri APR mu by'ukuri APR yasohoye itangazo ivuga yuko shampiyona itaratangira ibintu bikiri kare nta gikuba cyacitse njyewe ndemeranya na APR 100%. Nyamuneka abafana ba APR mugire ukwihangana ikipe irahari ikipe irakomeye ariko hari ibintu bigomba kubanza kuba hari ibisabwa kugira ngo ikomere kurushaho ntabwo nta mwana uvuka ngo ako kanya mu gitondo yavutse ngo ahite yuzure ngo byo ni umugani w'ikinyarwanda bajya bawuca kuki mushaka ko APR inyuma y'impinduka zose zabaye ubuyobozi bwarahindutse politiki yarahindutse abakinnyi barahindutse gufungwa tudataye tumwe nanjye ndemeranywa n'abasportifu bajya batandukanye cyangwa se n'abakunzi ba APR cyane cyane muri Swad abakinnyi bazanywe na APR ntago ari babi cyane ku rwego rwo kuvuga wenda ngo nta kintu bazayimarira ariko bakeneye kuretusha Swad kugira Swad ibyibushyeho par rapport yuko APR imeze ubu ngubu kuko nkeka ko n'igituma n'umusaruro utaragerwaho umukinnyi nka Shaibub umukinnyi ukina na 10 akeneye undi mukinnyi bazajya barotetingana Shaibub ejo bundi yavuyemo byahise bizamba so ubuyobozi bwa APR nkeka yuko nabwo bwabibonye bakeneye kuretusha Swad sinzi ikintu bazakora niyo bazazana n'uri gatandatu n'undi 10 mwiza ariko icyo kintu bazagitekerezaho ariko fasogu nje nta kintu mbona kibi kidasanzwe kirimo kuba kuri APR nje niko mbibona shoko kuza
shobora kuza kutabibona kimwe nawe uri burebe iki kiganiro ntibivuze yuko ibyanjye aribyo by'ukuri navuze ko ari ibitekerezo byanjye bwite nyo gutangira iki kiganiro nawe ufite ibyawe ufite uko bibona dushobora kwemera cyane twemeranye ariko ntibivuze yuko twese turimo kuvuga ibibi so n'ubari kigo cyo navuga kuri aperi imyitozo irakomeje uyu munsi basubukuye bajya gukomeza bitoze umukino wo kwishyura ari kuwa kane n'ikipe ya Gaditka n'ubundi uzabera I Nyamirambo kuwa kane ku isaha y'isaa cyenda aperi inganyije ubusa ku busa ku mukino wo kuwa kane yavamo ariko inganyije kimwe kimwe bajya muri penalite inganyije bibiri bibiri yakomeza guhera kuri bibiri kuzamura inganyije yakomeza ikindi cyatuma ikomeza ni ugutsinda birashoboka ntago iri muri Somalia iri mu Rwanda iri ku butaka bw'u Rwanda icyangombwa ni imyiteguro myiza ni ugutegura neza haba mu kibuga haba hanze y'ikibuga aperi niramuka ibikoze neza izasezerera Gaditka nibyanga kana baperi kavamo nkeka yuko bizababaza abakunzi ba aperi bizaba binababaje sinatinya kubivuga ariko uyu munsi urababara uje kongera ugategura ubutaho n'imyaka ishobora kuzaza noneho araperi itandukanye n'iyi ngiyi ugasanga yitwaye neza niko umupira umera hari n'izindi zizavamo kandi zari zimaze imyaka ingahe zitegura nibyo nahoze mvuga so n'izi nyumagambo rero nibyo navuga kuri aperi abafana ba aperi icyo nasorezaho mwihangane ikipe yanyu muyihigi ibindi bizakunda champion ntago iraza ngo turebe ukuntu yitwa so na ngayo ngo rero uko byari byifashe byo nashaka kuvuga kuri aperi hanyuma nsoza ikiganiro byayishuwe uyu munsi kuri Ruvanga TV nuko mu byukuri nshaka kubabwira yuko championnat yatangiye umunsi wayo wa mbere Rwanda Premier League makipe yagiye yitwara neza nk'amakipe navugaho yatunguranye ni ikipe y'Amagaju Kamere mu majyepfo yabashe gutsinda mukora ku masegonda 20 kuri passe mukuru itarakora kuri baro umupira wagenda ujya mu izamu ku masegonda 20 nicyo gitego kizaba kihuse muri championnat ikikura rero yabashe kugombora banga gitego kiba kuri kimwe ariko ni match yatweretse ko Amagaju nayo yaje atajenjetse indi kipe yadutunguye ni kipe ya Musanze nyuma yo kugura abanyamahanga bakomeye cyane muri Afrika y'Epfo akagura umuzamu wa kabiri ikipe y'igihugu ya Gambia nayo ni ikipe yitwaye neza hariya ingoma itsinda ya Tore Doreste ibitego 4 kuri kimwe isanze ya Tore Doreste wa indi kipe nagarukaho nayo yatweretse ko ishobora kuba yariyubatse neza ni ikipe ya Police FC nyuma yo gutsina Sunrise ibitego 2 ku busa nubwo Mashami Vincent atari toje uyu mukino kubera ngo umugore we yari yakoze accident bajye bari bagiye kumukora operation match gatozwa na Bisengimana Juste Police nayo ni ikipe ishobora kuzatanga akazi bijyanye n'abanyamahanga yongeyemo barimo babigira Imana Bedi barimo bacukuma Odile barimo muzamu Rukundo Onesme n'abandi Police nayo kuri Juna ya mbere wabonye yuko mu byukuri hari ibimenyetso yerekanye bigaragaza ko ishobora kuzaba ikomeye indi kipe ni Rayon Sports ayo nayo nsorezaho Rayon Sports yatsinye na Gasogi amagambo yari yatangajwe mu Ranyazi bakinye kuwa gatanu ntabwo twabisubiraho cyane twanabikozeho n'inkuru kuri Ruvanga TV Rayon Sports mu by'ukuri impeccable urabona yuko ibirimo neza abakunzi ba Rayon Sports muri mu kwezi kwa buki Imana ibafashe mu komereza aho ngaho mwatangiye shampiyona muyifungura neza nyuma yo gutsinda mu kiye ba Peri kuri Super Cup byabaje ruko injira muri shampiyona mutsinda Gasogi nabo haravuzwe amagambo akomeye cyane Ken savaga yuko ngo azerekana ubwambure bwanyu birangiye ahubwo mwerekana ubwambure bwa Gasogi ku de Chapeau Rayon Sports ubona yuko mu by'ukuri ari ikipe yatangiye shampiyona neza muri rusange nta kibazo na gitoya ifite so Rayon Sports rero ibyitwaramo neza itsinda bitegura amakaza gusohora official statement agasaba imbabazi ubu ngubu nizera ko umwuka ari mwiza bakomeje imyiteguro yo gukomeza bo shampiyona ariko kandi bategereje izava hagati ya Kakamega Homeboyz mu gihugu cya Kenya ndetse na El Hilal Benghazi mu gihugu cya Libya izatsinda indi akaba ariyo bazahura muri round izakurikira muri rusange rero akaba ari ibyo ngibyo umuntu yaba ababwiye turakomeza dukurikirane imyitozo ya Peri bitegura Gaditka ndetse dukurikirane n'andi makipe uko arimo kwitegura
Shampiona. Nanga nshobora kiganira byayishuwe komeza ugira ibihe byiza ukora subscribe kuri Uvyanga TV kugira ngo uzajye uwa mbere mu kubona ikiganiro cyose tuzajya dutambutsa kuri Uvyanga TV ariko kandi kirebe ukirangize uzabushyita fare ryawe kuri Uvyanga TV ndetse na Radio Decoporo Uvyanga muri rusange. Natangiye ikiganiro bwo rero komeje kubashimira uburyo mukomeje kushyigikira kunyereka yuko turi kumwe muri ibi bintu ngo rero mukomeze mushyigikire mu byukuri mukora subscribe mukora share like and comment. Ciao ciao, bye bye.